turi kumwe. Timubona aya mafaranga si uyazanye? Mwabonye yanze kuza aya mafaranga? Mwabonye yanga kuza? Nyirayo niwe ushobora kwanga kuyazana. Windi yatore papa. Nyirayo ni ukuvuga ko hari ibyo dukora nabi dushoboye kubikora neza, ko turatakaza umwanya mu nzu y'Imana. Kuki uzi ukerewe ugashika saa 4:30 kandi ushoboye gushika saa 3? Ku kazi uzi ushika saa 2, ariko mu nzu y'Imana uzi ushika saa 4. Kurakora nabi ibyo ufitiye gukora neza, kuratakaza umwanya. Imana yigeze kubwira Yeremiya ngo nzakubwira inyundo, ngo agahanga kawe ngo nzagakomeza nk'isarabwayi, ngo naguhamagaye kugira ngo uzume nagura ibintu. Hari ibintu tutazihanganira rimwe na rimwe, izo ngaruka tuzemereze tugarukeho. Sema amen. Amen. Tuzemere sigaruke. Yego. Akagahanga, ariko tuvuga ibikwiriye ijambo ry'Imana. Mw'abakristo mwe ni kuhayikora, reka gukora nabi ibyo ushoboye gukora neza, kuratakaza umwanya.
riramusanga riramubaza riti Eliya we urakorika. hano Bibiliya y'ijambo ry'Imana yavuga ngo Eliya yumvise ako kayaga yifuka mu maso n'umwitero we asohoka mu buvumo ahagarara mu muryango wabo yongera kumva ijwi bwari bubaye bwa kabiri yongera kumva ijwi riramubaza riti Eliya we urakora iki hano. Reka dusome Abakolosayi harya turaza kuhagaruka nyuma sintinda ariko mwihangane sintinda rwose kandi hasigara 10 nta kibazo. Abakolosayi ibice 4 n'umurongo wa 5. Abakolosayi ibice 4 n'umurongo wa 5 wonyine gusa umurongo wa 5. Mugendere mu bwenge kubyo mugirira abo hanze mucunguze uburyo umwete nuko muraje mwitondera uko mwifata kubatazi Kristo muraje mwitondera uburyo mwifata kubatazi Kristo. Noneho imbere hakavuga ngo mukoreshe neza igihe mufite ngo mubabwire ibye. Abaefeso somye ibyanditswe byinshi burya yaravuze ngo uyu muntu asomye byinshi ngo bagiye kunanirwa mwihangane. Ibice 5 n'umurongo wa 16. Abaefeso ibice 5 umurongo wa 16 bonyine gusa. Mucunguze uburyo umwete kuko iminsi ari mibi. Nuko mukoreshe neza igihe mufite kuko iyi minsi ari mibi. Ngiye kuganira njyewe n'abantu bihanye bakijijwe badafite ibyaha bari mu rusengero. Mwifate nk'abantu badafite ikibazo imbere y'Imana, intungane zitunganye bera de nibo ngiye kuvugana nabo. Iyi page turayirangije indaraza mwiciyeho muratunganye birarangiye. Ubu rero ngiye kuganira njyewe n'abantu bihanye baza mu nzu y'Imana baratuje nibo ngiye kuganira nabo. Amen. Noneho rero kugiraga ngo tumenye ko twaje mu nzu y'Imana igisabwe niki. Bibiliya yavuze ngo Eliya simusobanura cyane mu muzi w'ibintu byinshi ariko hageze umunsi umwe Imana iramubaza ngo kurakora iki. Tugiye kuganira ijambo rivuga ngo kuba mu nzu y'Imana utakaza umwanya. Kuba mu nzu y'Imana uhaye utakaza umwanya. Ese birashoboka? Ndaza kubabwira ibintu 4 nubwo ntabisobanura byose. Mbabwira ibintu 4 bigaragaza umuntu uri mu nzu y'Imana atakaza umwanya. Biteye agahinda biranababaje kuba umuntu yarihanye akitunganya agaca no kundaraza yagera mu rusengero nkaba ndavuze ngo ariko aratakaza umwanya. Nari kubabwira nanje ariko simbimenyereye ngo ubwire mugenzi wawe ngo ese kurakora iki aho ni kwayo ko wakri ari windirimbo bagaze baririmba kera wa Kristo wanahesabu miaka bali mwenendo wao haukamiliki. Usipoteze bure uokovu wako, chunguza moyo wako, Bwana anaita. Naje gusanga hariho abaririmbyi batakaza umwanya. Naje gusanga hariho abantu buzuye mu itorero barana bahimbaza Imana barimo baratakaza umwanya. Nasanze hariho abantu bakijijwe bareka ubusambanyi bareka n'ibindi baza mu nzu y'Imana ngo bashike batakaza umwanya.
niko wayikora eri byagenze gute unafanya nini Paulo yandikiye Abaefeso arabwira ngo umenye gucunguza uburyo umwete ntimutakaze umwanya nibyo yavuze opportunity ntimutakaze iki umwanya hariho ijambo yavuze reka ndifasheho gato mwunganire gato ariko nshaka kugaruraho akantu kamwe yavuze nibwo buryo bwiza yavuze ngo abagabo ngo ntibamara icyumweru ariko singiye kwirata ariko nibyo numva ubundi ibintu bigaruka cyane mu mutima ni ibintu umuntu yabayemo nibyo kwifuza umugore ariko nta mu buzima ntibirashikana umunsi n'umwe kuvuga ngo nifuze ko ndanayoberwa n'uburyo aho byuca wa muririmbyi yaravuze Yesu we nanyuzwe nawe Yesu we nanyuzwe nawe kimwe twadusenga umukobwa yambaye ijaketi yanjye turi mu mahombi atora ijaketi nari nsose ni ukuri kw'Imana kuri ku ijambo ry'Imana usibye ko twari mu mwuka umutima wari wambwiye ngo mukubite jaketi yanje ngo karayitora ngo ayambare gute ko twasenganye twari mu mahombi birasobanura gutora jaketi yanje ngo ayambare reka ngaruke mwebwe bashaka kugenda ufatanye n'umukobwa si mushiki wawe muzabireke sibyo ntimuzi ibyo tutazi ibyo muhaye mukora birashaje twabisize kera nabonye agakobwa kamwe ariko nyine nta kibazo kirimo gusa nibutse ibyo bihe yazanye ishati ayifunga igice kimwe kirasigara gutya noneho mpita ndabyibuka kera nibuka ko natwe twageze tubigira buriya we karagira ngo nibisha byarabuze cyambere tugiye kuganiraho kuba mu nzu y'Imana uhaye utakaza umwanya ni ukuba mu nzu y'Imana ntacu uri murakora kutagira umurimo ndabisobanura gukizwa reka nsome ijambo rimwe ese turi kumwe reka dusomere ijambo dusome harya rero mu Baefeso rwandiko Paulo yandikiye Abaefeso ibice 10 n'umurongo wa 10 kuba mu nzu y'Imana ntacu uri murakora gukizwa kuva mu byaha ukaviriya ukaburera utunganya imbere y'Imana ariko ukaza mu nzu y'Imana kurakorikaho niko ayikora reka twumve icyo Imana yaturemeye ibice 2 umurongo wa 10 mu gitabo rwandiko Paulo yandikiye Abaefeso yego
kuko turabo yaremye titwabaye develope dufite yaturemye sana haleluya turabo yaremye twebwe nje nawe turabo yaremye n'Imana yaturemye Imana niyo yakuremye niyo yandemye ukusa n'ukuresha n'ukumeze n'Imana yakuremye hanyuma ngo imare ituremeye imirimo myiza ituremeye n'ukuvuga Imana yagiye kuturema iturema yewe imirimo yateguye yes sema amen haleluya kurakurikaho kuwakijijwe kuwaretse ibyaha kwavuye mu busambanyi kutakibesha kwavuye hagati y'abandi b'abanyabyaha ukaza kurakurika turabonye ngo imana kuturema ituremera imirimo ngo tugire gute muri Kristo Yesu iyi Imana yiteguriye kera haleluya Imana yateguriye kera Imana yaturemye yamituremana n'imirimo yari kwirema umuntu ikamuremera umurimo yarema umuntu ikamuremera gusa amaso yawe tarahumuka kuratakaza umwanya aho iyo mirimo kugira ngo tuyigenderemo tugire gute tuyigenderemo nta ufite Bibiliya y'ijambo ry'Imana isomo ndarirangiza nishaka hasigara 13 abaha bankurikirana mbahaye kaze nibo benshi kusumba mwebwe nimushake mutahe ndaguma mpangane n'abari kuri kamera ndisoza isomo wayibonye Bibiliya ijambo ry'Imana isomo ibice 2 murongo wa 10 Imana niyo yaduhanze ituremera muri Kristo Yesu kugira ngo dukore ibyiza yaduteganyirije kugira umurimo ugakora umurimo uba urimo urakora ibyiza igihe cyose utayikora udafite umurimo tuwakora ibyiza aho ngo tujye tugenza dutyo mwitangiriro igice cya mbere igice cya kabiri soma nshuti yanjye itangiriro hari ibintu ndashaka gushimangira n'ijambo ry'Imana itangira igice cya kabiri n'umurongo wa kabiri biriya wavuze ibintu bikomeye bikokomana mana Imana yodufasha bikumvikana biriya bintu yavuze ariko biri kure kandi nibyo muri mu kwishimira mwese mwaje kwa pasiteri ubundi se pasiteri ni Imana haje kandi ubundi butumwa buvuga ngo se mu pasiteri ni Imana nkonza kumubwira ibyanje higumana yari amafaranga ahubwo ko ari ukuturusha umutima umuntu no gusenga ukwicara ubabara utekereza umuntu burya agenda ananirwa ukumva birakubabaje ugasenga ngo mwumvira se ureka ngene nimbwirira Imana genda kizasubira kigaruke ibice 2 umurongo wa 2 mu gitabo cy'itangiriro asante ku munsi wa 7 Imana irangiza imirimo yakoze umunsi wa 7 Imana irangiza imirimo Imana niyo tubwira itazikora yaduhaye imirimo ngo dukore kubera yuko nayo ni umukozi w'umuhanga sema haleluya Imana ni umukozi tuyaza n'abantu badakora serivisi z'Imana zishaka abakozi aho gusa waraje ni ku ntebe none nejo intebe izori gushirane ariko tubazanye ubu nyine impandi kavuga ugaseruka imbere y'Imana ugize imyaka 40 warakijijwe Imana ikakubaza ngo se niki wakoraga wavuga iki Imana nidashaka abakozi akarere gashaka abakozi umudugudu ushaka abakozi Imana ariyo niyo itazikunda abakozi uzotangira ubuhamya n'akarere siko wakoreye kazoreka kugushima
ndanashimira Imana nibagiwe rwose ku bakozi b'Imana. Imana yunguye itorero, murakaza, Imana ibaheze umugisha. Dufatanye uyu murimo, ni umurimo ugoye ariko ni umurimo mwiza, tuzawuhemberwa dufite ingororano. Ni nako Bibiliya iravuga ngo bagabura ijambo ry'Imana ngo dukwiye kubahwa kabiri, byaranze. Iyo twari dupfuye kubahwa na rimwe nta ngorane, naho kabiri ko ni mukareke mupfe kutwubaha na rimwe, kabiri twokabona. Ese turi kumwe? wasomye kabiri n'umurongo wa kabiri. Soma rero umurongo ibice bibiri n'umurongo wa 15. Ibice bibiri umurongo wa 15. Uwiteka Imana ijyana wa muntu imushira muri iyo ngobyi. Uwiteka Imana ijyana wa muntu imushira mu ngobyi y'Edeni. Muri Edeni. Ngo ahingire ibirimo. Bagire gute? Amuhakaza aramubwira ngo ndakuremye. Sema haleluya. Ndakuremye ariko singuremeye kwicara. Yewe ndaguha akazi. Imana yanga abanebwe, nanje ndabanga, na Yesu arabanga, n'Umwuka Wera arabanga. Adam na Eva ndabaremye, ngaka akazi muze mugira gute? Muhinge nimumara muyirinde. Yego. Wavuye wewe kurakorika niko wayuko ubaza umutima wawe uyu munsi ko waciye ku ndarazo ugatungana ukaza mu nzu y'Imana, niko wayikora. Ya ndirimbo yanyu muzamurimba, n'umukozi Imana na Yesu arakora, n'umukozi. Ubundi Imana ntiyigeze hamagara abayobozi, Imana yahamagaye abakozi. Umuntu wese yageze imusanga ikamusanga hakoresha ikoro kuri douane, wewe tugende. Agasanga ba dogiteri baruka, tugende. Agasanga ba Petero bahabagira gute baroba, tugende. Tiyigeze hamagara abayobozi, yahamagaye abakozi. None urigiki kurakora iki? Kuratakaza umwanya, usazi ubusa. Ninde wakubwiye ko mu rusengero baje kwicara? Undi bakaza batugora, urigoye wenyine, hari wakugora. Soma urwandiko rw'Abakorindo, Paulo yandikira Abakorindo ba kabiri ibice 6 n'umurongo wa 1. Ndacibishimangiza ijambo ry'Imana, mwumva ibyo mbaye mvuga. Ta makuru yanje nzoza nsoma Bibiliya. Kurakurika aho ngaho niko wayikora. Soma. Kandi ubwo dukorana nayo, dukorana nayo. Dukorana niki mukorana? Muri mugira ku mutima wawe uzukuraza ishinga, uzawumva ukuremereye, uzukubuza amahoro mu nzu y'Imana. Niki twavuga ngo ubwo dukorana nayo, nawe akamagenda ngo akora, ukorana n'Imana. Niki mukorana? Nuwe muri mugira gutanga amaturo bakubwiye ko ari umurimo, gutanga icya 10 ni umurimo, gushika kare ni umurimo. Timubona uko timamona ijwi mpa nkoresha ukubarama bagenda bahwerere mu rugo, ntawuza kubaza gati pasiteri ko ndashaka umurimo, mpu umurimo yirahari imirimo. Nigeze kumva pasiteri Yaroni abamuzi nayo muramuzi, umumama umwe yigeze kuza ari umuministre, ngo aza kumubwira ati jewe umutima kurandya mu mpakazi ndashaka gukora. Ati okay, uzoza ugenda ukorope mu rusengero utunganye n'intebe. Akamaza kare saa 11 n'imodoka akayiparika, agahungura intebe akazirangiza. Haba ibihungu bimwe bibaho ngaho biraho, mvuze ibihungu naho ibikobwa. Samuna
kubwira abantu ukabona umwana wawe ntahaye aje mu by'abandi bahaye bajamo ngo ndajana na mama ni igifu kubitakiri kare aje ngo nkunda urajana na mama nabo dufite mu rusengero sema amen amen sema haleluya haleluya ubwo dukorana aho ngaye kubita turabinginga kugira ngo mudahererwa turabinginga ngo mudahererwa ubuntu bw'Imana gukorerwa ijambo ry'Imana gufusha ubusa dukorana n'Imana tuba muri service iyo mbasenga nga saa 9 z'ijoro ngasenga nzamvuga ngo kunguku datana wari basi yego amen ikwayo wa mu mama araza arakoropa agahungura ngo buce arabwira ati se ko akazi mpaye mbona ari gato ntimwonongera ati se tukongere ati hari nk'utwatsi byari bitaraba kuri mari bakifite ihema rimwe ryabaga hari ati nzankurana turi twatsi dukureho akazanaga agasuka agakuraho burya bucafu mwamari niwe waje kuba secrétaire général ushaka mu Imana kuzamurehe ishingiye kuko yes mwami Yesu uri kurambona ureka kumwira ngo irakura kubona yakubonye ko iviri kare ariko none ninde ukunoza ariko nigitangaza abakozi bose ba banki babaha credit kandi nyine bitagoranye no kuri toyo hasi kubera kwakorayo naho njewe ngiyeyo nuko yihicuye sinkorayo iyo ngi imbere y'Imana mvuga vuba kuko izi ko ndi muri kazi kayo ndi muri service yayo kayibwiraga nta kazi kagoranye debe buryo mfasha kandi nawe uri kurabona ubwo ndidukorana nawe se akavuga ati rwose pe ndiko nabona ibintu bidakunda hariya ndagufasha uraryamye urasinziriye numara ni wicura ngo nigutabare yita gutabara igutabara iki kuragira gute mwami Yesu Kristo nzambaza abantu ngo karasaba ngo imbaraga z'umwuka zo kugira gute zo kuryama zo kwirorosa mu ishuka ninde muntu wari wakora projet agakora projet aterekanye ikigiye gukora ukora projet azayitegura yamara kwitegura uwayihe ayihaye akamubwira ngo bizagenda gutya bigende gutya usise wabo usinyina wabo usinyira senge akamamukubita miliyoni 20 y'amadolari kubera ko yayiteguye neza no kwerekaniza kurasaba imbaraga zo ngira gute zo kuryama inyungu zayo niziki ibure kuzimpondaguraho zose kuko iziko ngiye kuzikoresha yego iguha imbaraga zo kuryama zo gusinzira ega wese bahati izo ni imbaraga nyabaki ese turi kumwe mu migani haravuga ngo ese hari umukozi ngo w'umunyamwete wabonye ngo uwo mukozi w'umunyamwete ngo ntazokorera abanyarucari ntazokorera abantu bo hasi ngo azakora ibwami yego umunyamwete muzakora ntazakorera abantu bo hasi mu bantu bose bagira abakozi nta muntu wo kwemera umukozi w'umunebwe hari uwo mushaka none Imana niyo mwabonye kwizishaka abanebwe mwami Yesu Kristo ciye bugufi imbere yawe ikakureba ataho ati n'umwana wawe aho ngo kandi ngurabizi aho ukoze kuratondekanye ibiziki kuratakaza umwanya amen hariho akantu kamwe yavuze ariko wavuze neza cyane ni ukuvuga ko iyo umuntu ari mu murimo agakora wa murimo akawutunganya raporo iza yama yirukankana ku Mana kurya muza mubona abantu bari muri biro bababwira ngo nibategure raporo bamara kwitegura bakayitanga twebwe iyo twadukora umurimo w'Imana tuhagazemo neza uko hayukora niko raporo ibihaye igenda
uko uhaye ukora neza raporo ikazigenda, uko ukoze raporo ikazigenda. Hazagenda yiki yinyabake yi y'Icyacumi y'amaturo. Mwese twese ngo tuzakora kubera iki wakoze? Mwese twese tuzongwa abadiyakoni nimuze babasengere, bitwaye iki? Hari icyo bitwaye? Mwese turabavuga buto ngwino niba ufite uwo muhamagara si amavuta bayakumeneho uje mu kazi. Cya kabiri kugira ngo ducungure umwanya, nari kuvuga byinshi ariko cya kabiri, gukora nabi icyo ushoboye gukora neza. Ndahasobanura, gukora nabi icyo ufitiye ubushobozi gukora neza kuratakaza umwanya. Nta ntebe imwe ya reserve muri izi ntebe ziriya za plastic ntayihari aho ngaho. Nimba hari ihari muyinzanire, mwihute muyinzanire hano. Reka dusome ijambo ry'Imana mbone kubwira. Yakobo ibice 4 n'umurongo wa 17 uyizane hano ihute. Yakobo ibice 4 n'umurongo wa 17. Yakobo ibice 4 umurongo wa 17. Bibiliya iravuga ngo nuko uzi gukora neza ntabikore bimubereye icyaha. Nuko ngo Bibiliya ivuze ngo nuko uzi gukora neza, uzi gukora neza ntabikore bizahinduka icyaha. Gukora nabi icyo ufitiye ubushobozi gukora neza ni icyaha, kuratakaza umwanya mu nzu y'Imana. Ubundi iyi ntebe kugira ngo yicarweho nuko bimeze gutya. Uje gupanga intebe wamara ukayigira gutya, wakoze nabi. Kandi wakoze nabi icyo ushoboye gukora neza. Wari ubishoboye kwegeka intebe ikamera gutya ukayicaraho, ariko kubera ko ushaka gukora nabi urayegeka gutya. Kurakora nabi icyo ufite ubushobozi gukora neza, kuratakaza umwanya. Kubera kuvuga nabi kandi ushoboye kuvuga neza, kubera kwambara nabi kandi ushoboye kwambara neza, kubera kudatanga neza kandi ushoboye gutanga neza. Hari umuntu ufite 5,000 hano? Naze napanze kano gace, navuye iriya napanze mu mutwe, napanze hano, yazane hano yashira. Turi kumwe? Timona aya mafaranga si uyazanye? Mwabonye yanze kuza aya mafaranga? Mwabonye yanga kuza? Nyirayo niwe ushobora kwanga kuyazana. Wini yatore papa. Nyirayo ni ukuvuga ko hari ibyo dukora nabi dushoboye kubikora neza, ko turatakaza umwanya mu nzu y'Imana. Kuki uzukerewe ugashika 4:30 kandi ushoboye gushika 3:00 ku kazi, uzushika 2:00, ariko mu nzu y'Imana uzushika 4:00. Kurakora nabi ibyo ufitiye gukora neza, kuratakaza umwanya. Kuko udakiranuka ku cacumi, kubiri kudakiranuka, kurakora nabi ibyo ushoboye gukora neza. Nta mafaranga nta cacumi, nkunda kubivuga. Nta cacumi na mu gitondo nariko mbibwira abakristo. Iyo leta ubuyobozi iyo butubwiye ngo turakora iki, nta urigera asenga ngo Mana ngo dushoboze gukura amasuku no gutunganya ibintu. Hari uzusenga? Ubundi Imana si umutegetsi, Imana ni umwami, niyo iri hejuru y'ibintu byose. Kuki dukora nabi ibyo dushoboye gukora neza, kuratakaza umwanya mu nzu y'Imana. Nibyo kurinda gusengerwa. Ubu uko murabona ko tumwabonye uko nari mfunze, noneho
kazamura gutya ko murabona umuntu akambwira atari ko pasiteri kuko ni gute wagize ndo yabireke nyabuna wambaye nabi nuko niko nahisemo ko ndakora nabi ibyo mfitiye ubushobozi gukora neza. Kuratakaza umwanya. Soma ijambo ry'Imana Yesaya igice cya mbere n'umurongo wa 16. Ese turacyari kumwe? Imana ibahumugisha. Yesaya igice cya mbere umurongo wa 16. umurongo wa 16. Nimwiyuhagire mwiboneze. Nimwiyuhagire mwiboneze. Mukureho ibyaha byo mu mitima yanyu. Mukureho ibyaha byo mu mitima yanyu. Biva imbere yanyu. Biva imbere yanjye. Mureke gukora nabi. Mureke gukora nabi. Yesaya ahanura Abisiraheli niwe muhanuzi mukuru wabanje guhanura haza gukurikira Yeremiya. Yeremiya yagiye guhanura Imana iramubwira ngo stop abo bantu ndabasabira imbabazi nababwiye gukora neza babishoboye ntibabikora bareke n'abategeka ibintu bitatu bizabisha. Cheza n'Imana yamivuga ngo nzabicisha inzara ngo uzacika inzara ngo azishwa na mugiga ngo uzacika mugiga ngo azaribwa n'imbwa z'amasega. Narababwiye gukora neza ntibabyemera kandi babishoboye. Urabishoboye wewe ushoboye kuvuga neza urabishoboye ushoboye gusubiza neza kuko ubikora nabi kandi ubishoboye tibisabye umwuka wera. Uzonsengere ngo Imana izonshoboze musare ngo yongeze ku cacumi ngo kiza kinanira indi gusengera urarwaye ba uri mu bitaro se pasiteri umuntu gushaka amafaranga agira gute mumbwire umuntu udashaka ifaranga nanje ndazishaka kandi nzamabwira iki kintu uko muhamubona uyaranze uyu ni petit frère aranze cyane. Nabaye pasiteri mfite abana 3. Papa yacuruje yabaye mutaye niwe mutayeri wabaye wa mbere mu karere twari turimo wa mbere yarambwiye ngo inka bamurongoranije bamuhaye bamusubije yamye azigura imashini yo kudoda ibyo ngo arangize aja gucuruza ashaje azacuruza nza numva kambamo inzi gestion inzi kubika urufaranga inzi kuruzigama iyo narubise nkeretse imbere bikarutwara ariko icyo narugeneye tiruza ruhava ruza namacungana narwo umwitegereje nk'ubu nkava ku pastori ko murabona ko nogwa mu muhanda muhanda gute keretse zikaba no mu mwobo nujayo umuntu yonisha tutaravugana urya ngewe umuntu arinze ngo tuvugane imbakize nzi kuvuga neza cyane nzi kuvuga nzi kuganiriza nzi gutera inkuru no gukuraho utuntu mu buryo bwiza kandi nyine byoroheje mu kinyabufura kandi nawe ukaba impunezerewe ariko reka tureke gukora nabi zo dushoboye gukora neza. Kuratakaza umwanya uri mu nzu y'Imana none kuri ibintu ushoboye gukora neza kurananirwa kubikora neza hanyuma suri uri mu biki reba nawe barabiriya byose ushoboye biya byose urabishoboye hanyuma iby'Imana nibyo bigoye gute Yeremiya 12:2 birababaje gukoresha igihe nabi kandi ufite ubushobozi kugikoresha neza birababaje n'umurongo wa 2 warabateye bashora imizi y'Imana yakubwira Abanyisiraheli irabwira ngo narabateye mushora imizi barakura ndetse
uwo bakorera evaluation mwese akicara birya bavuze by'indarasa akabanza akareka n'iby'indarasa nje gakunda avugana n'abakijijwe tukigana ikintu n'ikindi twotsindwa. natangiye gukoropa urusengero tukiririya ruguru kandi byari bigoye nakoze protocole nta wayimpaye nageze nje gusaba njewe ukuye ubupastori bwonyine gusa indi mirimo yose nageze nje kwisaba nageze nje gusaba nkavuga mumpa kakasa nigeze gusaba arabizi nigeze gusaba kuzangaburira abashitsi no kubaryamisha mbwira abadiakere ndababwira ngo nabonye mwararushe muzareke nzoza ngaburira abashitsi nibaza nimara mbashakire n'ibyo kurya no kubashakira amazi. Abantu bakazaga abantu bari bakikora ivuga butumwa ahantu kusengero hagataha abantu 80 50 30 ngashaka ibyo kurya byabo bakarya ngashaka amazi bakoga bakarangiza kame ngahakikisha ko banyoye icyayi narangiza nageze ndyama wanyuma umushitsi wanyuma yaryamye ata utaryamye akavangwa ararara mu mahombe kaje kurarana nawe karyamisha abandi namara kaje kurarana nawe. Kurabaza mutima ngo se wakora ikije kwa pastor akubwira shayi imirimo ndihari uzuza gukora pa toilette hari horasetse boguha akazi ngo uzikorope wozikora ubundi se niye ukora turahazi nyine turahazi kwihagaze gawa kubisa kenda aho ngaho kuragenda nk'imfizi y'intama ngo hakunjinza ndanga abantu bazananirwa gukora imirimo ku rusengero bakaza kuyikorera hanze. Izo duhemba yo mana izo duhemba nitwakora neza iza duhemba nitwihangana iza duhemba izaduhemba. Ninde mwari mwabona wari wahembwa atakoze? Ninde? Service ya hehe? Kandi uko tuyiririmbye twese nuko mpaye nigishira ijambo turirimbye abantu bamwe bose ubona bama bagira gutya aho baguhembe uzogende kuri beka baguhembe utazukorayo tonde ukwezi kurangiye izoduhemba iyo mana izoduhemba uko zibona umuntu karagira igifuga isana abantu yeme gute indi uzoguhemba so wanyu nyogosenge aho grand frere wawe inde nyabibone Domitira yagiye mwiyerekwa n'umumama wapfuye agira iminsi 4 si inkuru si imigani n'umuntu wapfuye 4 jours zirarangira Imana yababwiye birababwira ngo azaja mwiyerekwa arahwera umunsi wa mbere wa kabiri wa gatatu atangira kubora wa kane yari yaboze bama baceceka gusa naho uko ari mwiyerekwa gusa umuntu yamujanye tiyize na primaire karaja mu ijuru Imana kiragenda imwereka iki ngo agaruke umuntu utarize afata bijya bintu byose yandika igitabo ngiye kuvuga mu ijambo rimwe noneho ngo arangize ngo abone umuntu umwe ngo yicaye ahantu ariko yifashe gutya kandi ngo akaba ahantu hatari umuco yicara hasi nta gatebe ngo arabaza ati si uriya muntu kumbona yicaye ahantu hatari ari nk'umwijima hadaca kandi akaba yifashe gutya hatagaragara hatari tara ngo se niki ngo uriya muntu ngo ni umuntu wakijijwe ngo areke ibyaha ngo ariko ngo nta murimo yagiraga sinje warahari Domitira igitabo cyo kirahari ugume wuname ona gatatu narataramye ngo
tuzambara ipetu hari wayiboneka Bibiliya niko izivuga igihe cy'ingoma y'imyaka 1000 ngo tuzoba batware n'abami kandi ngo tuzitwaza inkoni y'icuma abantu bamwega ntimubone ahandi mubone nta bushefu burabahana muzabona impanda nivuga niyo muzobona abayobozi achesa n'ukuri Imana murinde tugereyo gukora nabi icyo ufitiye ubushobozi gukora neza kuratakaza umwanya icya gatatu ariko bandusome hano ibyahishuriwe Yohana natinze reka ngiye gusoza kanyuma ko singatindaho ibyahishuriwe Yohana 22 n'umurongo wa 11 22 umurongo wa 11 ukiranirwa agumya kiranirwa akomeze urakora nabi nabikomeze ibyo urashobora gukora neza ubeshe nakomeze urambara ubusa nakomeze urambara ubusa uvuga nabi Bibiliya nikuvuze ngo uwanduye mu mutima uguma kwanda komeza wandure komeza ni joye bivuga ni Bibiliya komeza kuri iyo ntebe nyine wicarizo uguma wuname gutyo huname bikomeze aho umukiranutsi agumya kiranuka ukora nawe nakomeza kore ukiranuka nakomeza kiranuka yego uwera agumye wezwe nawe nakomeza agire gute yezwe aho dore ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze nukora nabi uzagororerwa nukora neza uzagororerwa umusaruro wawe ulicho kipanda ndicho utakachovuna icyo wabivye nicyo uzasarura amen Kayini yakoze nabi icyo yarakwiriye gukora neza Kayini Imana iramubwira ngo Kayini we ko mpaye mbona ibintu byakubanye nabi Kayini ubu nyine niyo afere dufite ikibazo cyo kubwira umuntu ngo ikiwakora kuragikora nabi yakurira Iriga nicyo kibazo ubu mwamubona dufunga kanwa twari dufite ibyo kuvuga ariko hari aho tugarukira Bibiliya bangwa bakiranutsi ngo bakiranirwa bamaze kugota abakiranirwa ngo baba benshi bamaze kuba benshi ngo bagota abakiranutsi baravuga ngo reka tubirekere gutya tuvuge bakutera umugeri ucucukutereka reka mipange noroshe gatoya c'est biblique ariko kandi Imana yigeze kubwira Yeremiya ngo nzakubwira inyundo ngo agahanga kawe ngo nzagakomeza nk'isarabwayi ngo naguhamagaye kugira ngo uzume nagura ibintu hari ibintu tutazihanganira rimwe na rimwe izo ngaruka tuzemereze tugarukeho sema amen tuzemere sigaruke akagahanga ariko tuvuga ibikwiriye ijambo ry'Imana mw'abakristo mwe niko hayikora reka gukora nabi ibyo ushoboye gukora neza kuratakaza umwanya Kayini Imana yabwiye Kayini Imana yaramwe ngo icyaha kiri ku mutima wawe kunda kibona kiri ku muryango aranga ntiyumva aragenda yica murumuna we ngo amare kumwica Imana yamaze atese Abera arahari niwo muntu wa mbere wanakiye Imana wa mbere ukumuza mu abantu bose banaka n'abana ba Kayini kunaka kuva kwa Kayini niwo wabi yamabwira Imana ngo se ngo ndi umwungeri wiwe ndi umurinzi we kurambaza gute none nk'umuntu wabwiye Imana gutyo yombwira mukagira ngo biroroshe abanyesiraheli babwiye Samuel genda ubwira Imana ko tuyanze kwituyobora tukeneye umwami tube nk'abandi aragenda ngo shika Imana iramubwira ati nyabo genda ubabwire umwami azabakubita azabikoreza ibiti azabajana amasamba abakobwa babo azabagira abakozi abandi bazakora uburinzi baje ku ntambara babarase genda ubabwire bareke mbayobore bama babwira ngo biramaze genda umubwire ngo biramaze
azadukubita ariko turashaka kuyoborwa. Imana yamubwira Samweli ngo ababa, Samweli asaba aramwe ngo Samweli reka kubabara, ntabwo bakwanze nije banze. Mwaba Kristo mwe ntimuzobona abandi bashumba badutsimbura. Icyo nshaka kuvuga mu gihe tukibayoboye twebwe nta wundi muzobona batsimbura, abandi bazaza nyuma yacu. Nitwe Imana igititije mu Baheburayo havuga ijambo, nico gituma ntazantinya kubwira umukristo mwebwe nokoro muzagende mugeri Rwamagana mabaza. Hazaba umunsi mbabwira bamwe baje gusohoka bakazabura umuryango baza bawubura. Ibisaka ari mikaha mbanza kurera banje. Ako ndimugiraga ngo ndabashoboye, ariko kuvuga nibyo byiza. Abana Yesu yageze avuga ngo abafarisayo ninde bababwiye ngo umuhungu umujinya w'Imana, mwabana b'inzoka ngo mugende mubwire irya mboga bwe Herode. Yesu niwe wari uwa mbere, kandi iyo nkorana na Yesu igihe ciwe nkaba nugiye mubwira ndi ntuma wewe gusa, mbwira ngende kubera ko nzi ko turi kumwe, mbwira ngende mvuge. Ariko nokoza akazi neza mbaye menya ko Yesu Kristo afere zose ndangiza kwaza kubitunganya wenyine. Kuba umukristo ubaye icyaremwe gisha, cyo ni kimwe. Icya kabiri, kuba umukristo ni ukuva mu bwami bwa Satani ukinjira mu bwami bw'Imana, ni ukuva ahantu ukaja ahandi. Kandi mu bwami ikikwemeza ubwami ni uko ukora imirimo ya murya mu bwami. Umunyarwanda wese iyo haje itegeko riratureba twese hatabuze n'uyu umwe. Iyo bihakanye ugomba kuva muri ubwo bwami. Kubera iki rero tuba mu bwami bw'Imana? Niba twakoreraga Satani tukavayo tukaza mu bwami bw'Imana, kubera iki tutaba abakozi b'Imana? Kansoma ijambo rya nyuma giratu icyanyuma kugira ngo dusoze ngo uzakoresha kureka gukora ngo ariko n'ejo ngo nzaba nkora. Ejo nagiye kureba umubyeyi umwe, ni data wacu yari arwaye, nje kumusura. Noneho ngarutse ku kantu kamwe yavuze nari navuze ko ndibuze kukavuga. Noneho ndagenda nzinduka kare cyane mvuga ngo ngaruke nse materaniro, shika Kirehe, ni Kirehe nari nagiye pashika saa 3. Noneho mpageze barambwira ngo nyine ngo gusura abantu ngo ni saa 6. Nuko noneho mbaza mbwira umwana wambabariye ndamara umunota umwe gusa. Yararembye yarababaye, nari mfite isengesho ryo kuvuga ngo agende. Abana bari bampamagaye ngo uzusengere muzehe atahe. Ndababwira muhampaye iminota nk'itanu kamusengera. Noneho ngo ndangize uwo mwana arambwira ngo atizaniranga muntu nkwandike. Aranditse ngo arangize imbere yanje hakaba hariho umugore akaba afite umwana. Arambwira urya mwana wandika umukobwa ati hariya ndi bakwemerera, atereka ngutekesha umutwe. Ngaho uteka numve. Ati wewe urajana n'uyu mugore ufite umwana uvuge ko ari umugore wawe. Noneho ndahomewe. Teze muko uvuze gute? Zanzira z'ubusamu wavuze. Mvuge gutatu uvuge kwa birakorohera urama winjira. Yamabwira urya mugore abaremeye. Gipfuca umugore kiraho ngaho. Kera ubonye pasiteri, kera baye umugabo wawe. Ndamwanireka njewe nje kuvugana nabo. Ndagenda ushike turavugana, tumaze kuvugana baranemerera barambira bati agapapuro baguhaye agapapuro oya subirayo. Ngo shika iwagira ngo barangaruye. Ndamwandi mpaka agapapuro. Sinakubwiye wowe ndamwira ntumba wewe wa mukobwa. Jewe ndi umushumba. Umupastor sinshobora kubesha. Ngiye kubesha bizansaba gusubira kugaruka kaza kwihana kuri wewe no kuri bari. Uwo mwanya simufite.
je ahubwo mbwira abantu kutabesha sinobesha hamwe ngo uri pastori ariko ni nkaho nawe yahumiwe aravuga ati uyu nawe ni ikindi gipasiteri c'igipfu ko ndamutekesheje nta rwenya rubamo nta caha gito kibaho tuvuga ibyo tugomba gukorera mwumve mbabwire ni mureka amacenga yawe mubireke si byiza reka kwiyorohereza none se ko wiyorohereje wihanye he reka nsoze byikigenda aho bimara no kubisubikira aho ngaho amen kurakora iki aho imana ibaza Eliya nguse kurakora iki Eliya Paulo yandikira abaefeso arababwira ngo mucunguze uburyo umwete mureke gutakaza umwanya niko wayukora niba nta murimo ufite hariho imirimo twateguriwe kuva kera ngo tuyigenderemo kuratakaza umwanya wikora nabi icyo ushoboye gukora neza icya gatatu kudakora ngo uzakora ejo naringiye kubabwira uwo mubyeyi ndinjira ngo nshike nanashitse kare 3:00 ndicara kugeza 6:00 habuze iminota 10 niho umuganga yarakivamwo nariko nihuta ndagenda ngo nshike namasenga ndavuga nti Imana uyu mubyeyi yaratureze yabayeho neza ntaco dukeneye cyo kugira ngo akire kuko ntaco aza gukora ibyo yagakoze yarabirangije ntidushaka ko arangiriza hanga nave muri uyu mubiri wende ndasohoka nkunze kugera mu nzira barampamagara ngo ararangije timukaza muceza n'abashumba birashise none mwe muzamugira ngo biroroshe yampaye ngamuhanye keretse ari umushumba nyine ariko ntawe nubona umushumba wese yabaye umushumba haba hari ikintu Imana iba yamurubonyeho ubundi abashumba ntibaba abashumba burya baba abashumba Paulo yanditse ijambo rikomeye aravuga ngo tugendera ku byo twanditsweho iyo umuntu avutse Imana igira kumwandikaho ukagenda ugakiriya maturnire ugakiriya none baza kubwira ngo uraba umushumba ngo nturabyumva gute se ntiwari kubyumva kuko ntuzi nibikwanditseho ngahumiriza wameresheje nabi wese iterabwoba nukuri wamereshe nabi kamererwa nabi nyine bijya byo kumererwa nabi worirayo kwarika muzamanga Imana ntiyaduhaye autorite waba umuyobozi wamara ukijandika aho ngaho gusa ngo nuko baranabitwigisha baranabituza ngo ntukababare kugeza igihe usengera umukristo bitari byo ibyo mubabaro Bibiliya bihakana no ku ishuri barabitwigisha ntukabikore kuko bigira ingaruka nazi bushize kandi mu Buganda nasanze undi musaza umubyeyi wacu wakoreye Imana niwe muntu wa mbere waguze kolema nibwo bwa mbere twatwara mwise ngo iryo tara nyine yari yaraguze ngo amara ararwara amererwa nabi batangira kumurengeza mushike ngo murebe namamvuga ngo Yosefu yakoreye Imana ndiyopfa nabi mbwira Imana ngo Mana uyu musaza namenye ubwenge ni data nsanga n'umukozi wawe kandi yageze akora neza yarasa akazi k'Imana mukura abana bareke kwivovota n'umugore n'abana mukura hari kuwa gatanu aritaba aje kwa Yesu ariko n'ubundi n'abandi batabagira icyo bakora n'ubundi nabo yabari bagiye kwa Yesu nyine n'ubundi kandi ntaco wayikora hako ni gitangaza none oya tutubwizanye ukuri none nimba utakaza umwanya wagiye mu ijuru nanone hakirikanye cyangwa urahindura wahisemo se hari icyo utoye hari icyo waye wumva sema amen fata umwanzuro decide ibindi bisabye umwuka wera ntibisabye amasengesho nguze kubaza Imana bisabye kubaza ngo ese mushumba niki uzi ko ari abantu nigeze kubona twagiye ahantu hamwe ngo arangize bahagurutsa abantu ngo nibavuga icyo bazabumva bakora none aho narahumiwe abantu ngo amare babaza umukobwa umwe batese niko uhayumva uwakora ngo aracyaye abaza Imana nari umushitsi namampaguruka senza mbasha kwihangana kurabaza Imana ati niso wanya azagusubiza ejo
ndamaza ndetse uzi icyongereza ngo cyane uza gusobanura hari ugende ko barashaka umunterprete ugende uzoza usobanura uwo si umurimo none ngo agiye kubaza Imana muzoze mbabwira ibyo muzokora amatorero yose samwe akazi si kamwe uzoze nkubwire ngo je ngo sinzamenye impano yanje impano ya kuza umenya gukubura mu rugo iwawe nimbano aho n'undi wo hakoropa ngo amaboko ndazakora hasi da umuntu kuri ngo kunama ngo bizabe kuri mu kuja muri siporo kunama muri gym no muri yaresho nahinduye da nanze kuvuga ngo ndangize Yobu dusoze Yobu bice 14 n'umurongo wa 5 Yobu 14 umurongo wa 5 14 umurongo wa 5 mu gitabo ca Yobu ubwo iminsi ye yategetswe reka mberekerero ko ndabura ngwino hano ko ndabona ni nkawe aya ariko nawe turi muto gusa nibano ryawe ariko turi muto reka ngushire gipimo reka mbereke uburyo bibiri izi ariko bijya yarantangaje timubona uyu muntu ku Imana yaramuremye ngo imare kumurema imushiriraho iminsi yego reka mbanze mpere ku myaka none undi mwe naze hano ihute nkwereke hagarara imbere ye ngahe banze somusoze igira ubwo iminsi ye yategetswe umubare w'amezi ye ugategekwa nawe kandi ikamushiriraho urugabano atabasha kurenga tiwumva ureka ngo sinkora none nzakoresha noneho namenye naratangaye aba bantu babiri bavukiye umunsi umwe mbereke karikire y'Imana na karikire yacu twebwe iyo umuntu avutse agenda bavuga ngo agize imyaka 4 agize imyaka 20 ageze 50 uko niko hagenda agira anniversaire ese ko turumvikana ku Mana rero yamugeneye imyaka 50 twe ko turashima hariya ngo karajamo ku Mana murabibonye noneho uko wagira anniversaire niko wayo wegera hariya rusororo kuraje rusororo mwabibonye none ukavuga ngo njewe ngo nta kibazo ejo bundi nabonye umupapa umwe berekanye wari wagiye nza nkurikirana amakuru amwe ngo wari wagiye kuramukanya Canada n'umugore ngo arangize aja gusura abantu muri Amerika niko numvise inkuru ngo arangize bari mu nzira n'umudamu ababwira umudamu ati ko nubamerewe nabi ati se nigati nsengera ahubwo reka manze nitunganya abaritunganya ati sengera umugore ati sibwe sengera wewe uri mubiki abara musengeye umuntu abayikubise hasi ambulance biraje ibiramutwaye abararangije hari wakarimbo keragiza si ajabu naona naimba pa kesho yake utasikia ubu no ugenda ubu nyine ejo mu gatondo mukuva ngo pastor mudaherano kwa Yesu ariko ye abantu bazagira ibahati bakaza naragezeyo muzashima Imana nzabakira bubone ibitangaza nukuri kw'Imana muzamona umuntu anezerwa gutya n'amapepo n'amajari bari bukuri yisi umuntu mwijuru muza amapepo ese mwabonye twebwe ko turashima ngo umuntu karakura anniversaire nako barakora anniversaire yo gufa ku Mana ni mwe hano ni prisi hano ni mwe uko Imana yamushiriyeho imyaka ye imushiriraho amezi imushiriraho ibyumweru imushiriraho amasaha imushiriraho amasegonda imushiriraho amatiyerisi iyo umwanya ugeze ni harya umuntu azasinzira yasinzira ngo nibirukanke bapime ngo umutima ngo barebe ko ari ikintu abaganga bakubita nteya bakubita bagahebura iminsi yageze tandwara
niyamayinite umuntu azavuga akavuga ukaza kumva ngo ntwe twese bibaye gute yashize. ubu noneho bana tugiriye neza uzawumva ko agiye gushira nawe kera ntawe wageze abimenya wageze mfa gusabira kubisa. niko Imana yaturemye tugendera muri mwe. kora none reka kwibwira ngo uzakora ejo. mukomera abantu amashi. bavandimwe bene data dusanga inzira y'umusaraba. reka duce ku ndaraza twihane. nitumara kwihana tukagera mu nzu y'Imana, Imana kiratubaza ngo ese niki twadukora. ni gukora mu nzu y'Imana. wikora nabi ibyo ushoboye gukora neza. kandi reka kuvuga ngo uzakora ejo, kora none. Bibiliya avuga ngo niwumva ijwi ry'Imana uyu munsi ntiwinangire umutima, ngwino ja mu mirimo y'Imana, tuzagororerwa nitugera mu bwami bw'Imana. Imana ibaheze umugisha kandi Imana ibagire neza. Amen.